Ubwibyiciro byinshi bigize ubukungu bw'igihugu byahungabanyijwe n'icyorezo cya COVID-19 nk'uko byagenze n'ahandi ku isi. Guverineri wa Banki Nkuru y'u Rwanda John Rwangombwa avuga ko ingamba zafashwe mu gukumira ingaruka z'icyo cyorezo ku rwego rw'imari zatangiye gutanga umusaruro. Urwego rw'imari muri rusange rwose ruhagaze neza, ari amabanki, ari ibigo by'ubwishingizi, ari ibigo by'imari biciriritse, ari ibigo bya pension. Magambo make ari ibipimo dukurikirana kureba kutajegajega kw'ibi bigo byose bitwereka ko imibare ihagaze neza. Gusa ngo ntabyera ngo de, kuko Guverineri Rwangombwa asaba abanyamabanki kwegera abakiriya babo bafite inguzanyo ziteye impungenge bagafatanya gushakisha ibisubizo mu maguru mashya. Impungenge tubona ni ku ubwiza bw'inguzanyo ziri mu mabanki kubera ibibazo abiguriza bahuye nabyo bitewe na COVID, ariko kugeza ubu nta kibazo turabona. Gusa imibare iyo twita imyenda iri muri watch, imyenda ivuga ikurikiranirwa hasi, yarazamutse cyane muri iki gihembwe gishize. Ibyo bigatuma dusaba amabanki ko akurikiranira hafi abo bakiriya babo kugira ngo bafate ingamba hakiri kare, bafatanyije n'abo bakiriya kugira ngo iyo myenda tubona iri muri watch itazajya mu myenda itishyurwa neza. John Rwangombwa asobanura uburemere bw'iki kibazo n'ingaruka cyateza ku rwego rw'imari n'ubukungu muri rusange mu bihe biri imbere. Urwego rw'imari nubwo harimo iyo ako kantu tubona kateye impungenge k'imyenda ishobora kuzagira ibibazo, ariko nabyo nta mpungenge dufite ko bizahungabanya kutajegajega ku rwego rw'imari. Nabyo iyo turebye kapitali bafite, turebye amafaranga likwiditi bafite, nta kibazo nacyo tubona cyazaba kiriho. So ubwo rero iyo turebye imbere ni byiza, ariko ntawabyizera ijana ku ijana ko haracyari icyorezo, ntabwo kirarangira burundu. Mu yindi mibare Beneri yerekana harimo ko ibiciro ku masoko mu buryo rusange byagiye munsi ya zero, ndetse ngo icyuho ku bicuruzwa igihugu cyohereza ugereranyije n'ibyo gitumiza ngo usanga cyaragabanutseho 3.2%, bitewe no kwiyongera kw'ibyo u Rwanda rwagurishije hanze ku gipimo cya 58.3% yose, ugereranyije no kwiyongera kwa 12.7% gusa kw'ibyo rwatumijeyo. Ruzige Imanuel Masantura, Kigali.